Rutanga mubonye amanota 3 mutsinze umukino mwakinaga n'ikipe ya Kiyovu Sport igitego ku munota wa nyuma match yabagendekeye gute match ntabwo yari yoroshye ku ruhande rwose hagati yacu unaga ko twari twakaniranya hagati yacu tutashakaga kuba wakora ikosa ntabwo navuga ko match yari nziza kuri hagati yacu mu mukino ko twari twakaniranya ariko tukaba dushima imana ko tubonye amanota 3 Eric wateye kufura nk'eshatu ziri no hafi y'izamu ntiwagira amahirwe yo kurirebamo iyi ya nyuma wagiye kwitera utekereza iki kiri mu mutwe wawe ni iki cyari kikurimo kugera uyitema izamu ya mu by'ukuri zira kufura za mbere ni over confidence nyinshi umva ko ngiye kwitsinda ariko iriya ndavuze reka mfate umwanya wanjye kubera n'undi ni akeka ijya kumera nk'iyo kuri Gor Mahia muri Kenya ni bimwe ndavuga amahirwe ya nyuma nari namaze kubona ko banamanitse ndavuga rekanyitere mu izamu na byo gupasa koko cyashaka ko mpasa nava rekanyitere mu izamu ku Imana ijyamo rutanga mbere yo kuyitera urabanje ubwira abakinnyi bawe ngo bave mu izamu bavemo nabo bavamo hari icyo bigufashije muri iyi trajectory ya urumva bari bari mu izamu kandi kuriya uri mwizamu arbitre yarari kubwira Sarpongo ko baroniza ari hariya arahita amanika namubwira abagende basige umwanya wa baro iri bunyuremo nibyo nari nashaka kubabwira rutangagira ikintu tubwira ku gikorwa korewe cyo guhabwa amafaranga n'ubundi nk'ibisanzwe muri Rayon Sports ni igikorwa kiri gute ya ndishimye cyane n'ubundi ni ibisanzwe ku bafana ba Rayon Sports bagira umutima utanga kandi bagira umutima ukunda abakinnyi babo niyo mpamvu rero inshimishije kandi ndabashimira cyane kubwo amafaranga bampaye bw'urukundo banyereka ndabashima cyane Ruta ni intangiriro ya y'urugamba rukomeye ni insinzi ya mbere ya Big Four mugiye gukomeza kuko hari ama ekipe ane akomeye mwagomba guhura nayo iya mbere murayitsinze kwa gatatu ni Police murabizi ko yatakaje amanota imuhanga imyiteguro yaza kubiyiha ya n'ubusanzwe kugira ngo twari igikombe no gutsinda ama ekipe akomeye kugira ngo twari igikombe utsinda ama ekipe muhanganye n'undi muhatanira igikombe ya uyi ekipe ya mbere tuyikuyeho ubu tugiye gutegura Police nayo niva tuzategura indi ariko ndakeka ko plani z'abatoza batubwira ko izi match na gutakaza match kuri match tuzajya tubara match kuri match na gutakaza niyo mpamvu rero niyo kuri match ya Police nayo tuzaza turi ijana ku ijana kandi nizeza abakunzi ba Rayon Sports ko amanota tugomba kuyatwara byanze bikunze ese rutanga mbere yo guterera kufura wari warebye umunyezamu uko uhagaze ya ntago wenda bavuga ngo nukubatisha kuko wenda nari namubonye undi garde ayegera imbere ugashaka deuxième poteau akenshi kubera nyine iyo ukaraze baro agira ngo igihe iri kuvamo ikagenda yikaraga deuxième poteau akenshi ntabwo zikunda kujyamo nimba warabonye match ya Real Madrid since bari bayitsinda kuto ni bimwe akenshi zikunda kujyamo ariko n'igihe itajyamo ntabwo bavuga ngo wewe uragerageza ugatera gusa kajyamo cyangwa nigeze